Ubushakashatsi bwakozwe na Transparency International Rwanda hagamijwe kureba uko abagenerwabikorwa ba gahunda z'iterambere nka VUP babayeho mu bihe bya COVID-19. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu bo muri icyo cyiciro imibereho yabo yasubiye inyuma cyane, aho umubare w'abakora muri VUP w'abashoboraga kumara iminsi batariye biyongereho 23.9%, bakaba bari bavuye kuri 3.9% bariho mbere ya COVID-19. Ubushakashatsi bwahuraga neza n'inkuru Radio TV 10 yari yakoranye n'abaturage bo mu murenge wa Jabana, basobanura ko no kubona ibyo kurya byari ingorabahizi bitewe n'uko imirimo yabo yari yarahagaze. Ko n'ubundi yo guma mu rugo ije na VUP tuyihagarika kandi ko atari akazi gahoraho ka buri munsi, ni iki gituma iyo batanze ibyo kurya twebwe batadutekerezaho kandi imibereho yacu ariyo mibi kurushaho, n'ubundi imirimo n'ubundi bidakomeje natwe turi ba nyakabyizi ndetse ahubwo bari hanyuma y'abandi, kuko amafaranga baduhemba simbizi nimba batunga n'umuntu uretse kwizirika. Abakozi ba VUP dufite ikibazo twese muri rusange, twese tuba twasakuje, haba ku mudugudu, haba ku kagari, haba ku murenge, turasakuza. Ibyo byatumye Radio TV 10 igirana ikiganiro cyihariye n'umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gifite mu nshingano guteza imbere imishinga y'inzego z'ibanze RODA, maze umuyobozi wacyo Madame Claudine Nyinawagaga adutangariza ko bagiye kwegera uyu muryango wakoze ubushakashatsi bakegera n'uturere kugira ngo bafashe abo baturage. Ubwo rero aho hatwisobye tukabibona mu bushakashatsi bwa Transparency, nibyo tugiye gukorana n'uturere kugira ngo cyane cyane tumenye ibibazo bafite, tunamenye ngo ni iki tugiye gukora, kuko nitumenya ibibazo bizanatuma tumenya uburyo tubitaho dufatanyije n'uturere. Nyuma y'igihe kitari gito Radio TV ikoze iyi nkuru iyongeye kugirana ikiganiro n'umuyobozi wa RODA ibazaho iyo gahunda yo gufasha abaturage yaba igeze. Uyu nanone ni Claudine Nyinawagaga, umuyobozi wa RODA, aho ni ku murongo wa telefone. Twakoranye na Transparency tumenya imirenge irimo bene ibyo bibazo, tumaze kumenya imirenge twegera uturere, hanyuma tubagaragariza iyo mirenge, nabo bakorana n'utugari n'imidugudu kugira ngo tugende tumenya abaturage bari basanzwe bafite imirimo muri VUP yenda ntishobore gukomeza, cyangwa bari basanzwe babaho mu buryo bwa nyakabyizi. Abo baturage rero twarabamenye mu mujyi wa Kigali, twashoboye kwegera imiryango ikabakaba 357,057. Iyo miryango yahawe 150,000 by'amanyarwanda. Ni gahunda ikomeje tuyifatanya n'abafatanyabikorwa batandukanye na Leta y'u Rwanda ubwayo. Muri iyo miryango twavuze hejuru, RODA ivuga ko muri Kigali gusa hamaze gufashwa mu irenga 39 n'imiryango 57, aho buri muryango uhabwa 150,000 agenewe ibintu bibiri, 50,000 yo gukemuza utubazo twa bugufi baba bafite, naho 150,000 asigaye akababera umutayo wo kugira agashinga gato batangiza kaba kabafasha muri iki gihe imirimo yabo yahagaze. RODA isaba abaturage kutayiha inkunga bagenerwa bayikoresha mu bitari ngombwa, ikabasaba kuyakoresha icyo bayaherewe. Olivier Tisenge, Radio 10.